twakiriye gukira imivuduko, twakiriye gukira impyiko. Shimwa tari okitamima je ode before the beating mahagolma wash ala toast serbo brifun mi ile kola what a memory for the ba o kalo station atailo bepi alo before the bakene ma toast shinima wetalo obe pro for the mati ankesti ba. Shimwe witeka we ndi kwitegeza muri amateraniro nkabona abantu bari kugenda n'imyambi, nkabona imyambi ibari mu rubavu bararashwe, ariko nagiye kubona mbona umuntu ari kuza ayishinguzamo, ari kuza ayishinguzamo. Haleluya. Imana iravuze ngo abantu bakomerekejwe n'abandi, Imana irabomoye. Imana yomoye abantu inguma, murambure Imana Irembo Ryera TV, Irembo Ryera TV. Imana yabageneye uyu munsi, ndikubona Imana itanze ibintu bikomeye, akiriye ibahasha, akira. Imana ishimwe. Imana iravuze ngo itanze impano muri aya materaniro, Imana ishimwe cyane. Imana utahawe n'abantu, Imana utahawe n'inshuti, impano utahawe n'umuryango, impano utahawe umwaka utangira, Imana irayiguhaye, iguhaye umwaka usoza kugira ngo uzayinjirane mu wundi. Akira impano Imana itanze, impano y'ubuzima, impano y'imibereho, impano yo gukira indwara, impano yo kwakira ibintu bikomeye. Mana we, ibiganza byakira ibyawe ni ukwizera. Turambuye ibiganza byitwa kwizera, twakiriye ibyo ugennye, twakiriye ibyo duhaye. Mu byo duhaye twakiriye gukira indwara, twakiriye gukira imitsi, twakiriye gukira imitwe, twakiriye gukira sida, twakiriye gukira kanseri, twakiriye gukira imivuduko, twakiriye gukira impyiko. Shimwa tari okitamima je ode before the beating mahagolma wash ala toast serbo brifun mi ile kola what a memory for the ba o kalo station atailo bepi alo before the bakene ma toast shinima wetalo obe pro for the mati ankesti ba. Shimwe witeka we ndi kwitegeza muri amateraniro nkabona abantu bari kugenda n'imyambi, nkabona imyambi ibari mu rubavu bararashwe, ariko nagiye kubona mbona umuntu ari kuza ayishinguzamo. Haleluya. Imana iravuze ngo abantu bakomerekejwe n'abandi, Imana irabomoye. Imana yomoye abantu inguma, murambure Imana ibiganza, mushimire Imana ibyo ikoze, kandi ipfutse inguma z'imibabaro yabo. Kuko nabonaga nyuma yo gukurwa mu iyo myambi haza uwo muntu azana igipfuko agapfuka. Imana ipfutse inguma zimaze ibihe birebire, habuze uzipfuka, ariko Imana irazipfutse. Imana ipfutse izo nguma, ikoze ibintu bikomeye muri aya materaniro. Izina ry'Uwiteka nirishimwe, izina ry'Imana rihimbazwe. Urakoze mwami Uwiteka, dukoresheje uburyo biri dusenga, dukoresheje imirimo, dukoresheje amarira, dukoresheje kwitanga, dukoresheje kwigwa ibyo twakoze, tuje muri uru rusengero dusenga kugira ngo tugirire neza cyane. Umuntu wese uraha muri amateraniro ahuzwe n'icyo baburanye, umuntu wese ahuzwe n'icyo baburanye, Imana ishimwe cyane. Uwaburanye n'akazi ahuzwe nako, uwabusanye n'ubuzima ahuzwe nabwo, mu izina rya Kristo Yesu turasenze kugira ngo usubize ibintu mu mwanya, usubize ibintu mu byimbo, usubize ibintu aho bigomba kuba, mu izina rya Kristo Yesu.
urakoze kuri Imana itanze igisubizo kirambye, urakoze kuri Imana ikoze iby'imbaraga, urakoze kuri Imana itabaye, urakoze bidasubirwaho. Icyo cyubahiro n'ikibi cyawe, ayo mashyi nakomerwa Imana, izo mpundu z'ababyeyi nizivuzwe, kuko ari Imana ibasha gukora cyane, kari Imana ibasha gutabara, kari Imana ifite imbaraga zo gukiza. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe muri Kristo Yesu, mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Imana ibaha umugisha mu izina rya Yesu. Reka nsubikira aha n'abandi bakomeze, ariko hari ibintu Imana ikoze bikomeye, hari ibintu Imana ikoze bikomeye. Iyo myambi nabonaga ari abantu benshi bafite imyambi bagendana, ariko bayishinguzwamo banapfukwa. Imana ntigukuyemo umwambi gusa, inapfutswaho wawutewe. Turambura Imana icyubahiro, Imana ishimwe. Kandi muri izo bahasha, muri ayo makadi Imana itanze, ibagereho mu izina rya Yesu. Nanjye iyo mpano Imana iyimpe. Imana ibaha umugisha, izabishimisha ibyishimo bingana n'igihe mwabarijwemo, izabihwanirizemo. Imana ishimwe, Imana ibaha umugisha cyane. Amen. Twaserereye mu butayu, nta mudugudu wo kubamo, twicwa n'inyota n'inzara, tudafite uwaturengera. Twari tuguye ku gasi nk'abatagira gakondo, umunsi twahamagaye izina ryawe, hari utwoherereza ijambo ry'ubuzima, uraturengera. Twari mu mpinga z'ejuru, twambaye ubushwambagara, imisatsi yatonze ikime, utwereka imbabazi, uvunagura ya miyeto badutera aya macumu. Mu bibanza byacu turubaka, uvumura imirima yacu turahinga tuweza, utwoherereza ijambo ry'ubuzima, uraturengera. Imana ishimwe muri Kristo Yesu, Imana ishimwe y'umukiza, Imana ishimwe y'umutabazi. Nta wundi twizeye, nta yindi Mana twiringiye, nta yindi Mana ibasha gukiza abava mu kageni, usibye Imana twicaye imbere aha ngaha. Ndashima Uwiteka, ndashima Uwiteka. Ntabwo turi butahe uko muri aya masengesho. Haleluya, haleluya. Erega ubutayu bwatumye ibiganza byacu bisigara mu busa, tugatonekwa cyane ngo niduhirwa kandi dutungishije benshi. Ariko Mana icyo ngukundira nuko utameze nk'abandi, wasize ibanga ryanjye nawe uhuye amaso. Ariko Mana icyo ngukundira, wasize ibanga ryanjye nawe uhuye amaso yawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ariko Mana icyo ngukundira, wasize ibanga ryanjye nawe. Asante, asante, asante. Haleluya. Ubu tuvugana ni umubyeyi mwiza, Imana Uwiteka. Hari abaguhaye igihe utazarenza. Ese hari abakubwiye ko bitazakunda? Ese hari abakubwiye ko utazabigeraho? Imana itangaje aya makuru, iravuze ngo uzabigeraho. Iyo ndwara urwaye uzayikira, si yo kukwica, ahubwo niyo guhesha Imana icyubahiro no gutuma umwana w'Imana.
ntabwo tuzabona ibyiringiro by'ubuzima turabifite tukababara nk'abandi bose we ariko tuzaramwa nuko turwara tukababara ariko tuzaramwa dufite ibimenyetso birenga kimwe birenga bibiri tukuzatugirira neza icyambere nuko wadukuye mu isayo y'ibyaha aho twari turi tudafite Imana rurema icya kabiri abari imfubyi muri twebwe barabarazura bakuza icya gatatu kuko sinabivuga ngo ari ngumba kubarahetse ko muri wowe hari umurwayi wari ku kidendezi cyitwa Betesida kirekire imyaka 38 kandi umwana muto barazaga bakabashyira muri icyo kidendezi baza bagakira nareba hirya no hino nkabura umutererano nareba hirya no hino nkabura umutererano imvura yagiye yaramusangaga izuba ryaza rikaramusanga imvura yagwa rikakamusanga. Haleluya, haleluya. Imana iribukiriza, Imana iribukorera, Imana irumva gusenga kwawe uyu munsi, Imana iritegereza amarira yawe uyu munsi. Haleluya, haleluya. Ezekiya Imana iramubwira ngo ntugipfuye bivuye ku mirimo yawe, bivuye ku masengesho yawe, bivuye ku marira yawe, bivuye mu kwihungiraho kwawe. Iravuze ngo ubayeho. Haleluya. Imana iramubwira ngo ndabona utize kubyizera. Iki nicyo kimenyetso Uwiteka aguhaye gihamya ko azasohoza ibyo avuze. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Witeguye kwakira ikimenyetso cy'imirimo y'Imana? Rambura ibiganza gutya uvuge ngo ngiye kwakira ikimenyetso cy'ibyiza cy'Imana yavuze byose bizabikora. Imana ishimwe muri Kristo Yesu. Haleluya. Imana iramu gihamya ku Uwiteka agiye gufata. Haleluya. Utera mbisubiza inyuma aho intambwe 10. Haleluya. Ufite ibintu wabwira Imana ngo Mana kuba uvuze ko ibyo wambwiye uzabikora ugiye kuma ikimenyetso, ubitondeke ubishyire ku murongo uvuge ngo ibi ngibi bisubiza inyuma. Tubwire Imana ngo subiza inyuma. Haleluya. Kandi birasubirayo mu izina rya Yesu.
amateka witwa yari umutambyi ivuga ko bafite ahubwo ari ikigeragezo. Bafite ikigeragezo